Ntabwo ubyumva. Karamata. Ntabwo wambwiye yuko ari uburinganire n'ubufasha. Reka nkubwize ukuri, madamu, reka nkubwire. Sinzi ikintu ushaka. Ntiwavuze yuko ari uburinganire. Uzi ibyo? Ntawe bifata. Mpagurukira ku ntebe. Hagurukira ku ntebe wawe. Maze urashaka iki? Ni iki ushaka ngo ugire ibi birangiye? Ni uburinganire, kandi uyu munsi ni wowe ugezweho guhahana rwose. Ndabona ngira nicara, ariko kuki utumva vipi zawe? Wakwigiye nkicara. Umva nkubwire, njyewe igikurikiyeho ni uko n'umukozi agiye gutaha. Ibyo byo kumbwira ngo njyewe nishyure inzu, mpahe umukozi, narirongoye. Oya, bakimushe. Ndarenga ngenda nzana umugore ubyibushye ngo byibuze ngazahorana umuneza neza, none ndabona Ntabwo ntagize, narihanganye, nihanganira imbwa nkawe, nta soni. N'inyimwa. Imbwa nkawe. Wiki, okay, sonye simbwa, akira imbwa iguhahire, akira, fata amafaranga. Inoti. Mugende muhahe buri kimwe cyose gikura. 1000 haravamo gaze. Byose havamo bivamo. Amakara. Byose bivemo, aya nayo mba nayabonye nayakubonye. Ayi. Ayi. Mwiriwe. Mwiriwe ute? Ukuntu iki gipangu kirasa gitera. Igipangu gifite umwanda, baje babahana by'intangarugero. Umeze neza? Ah, boss wawe ari he? Ah, sorry, njye ndi landlord w'iki gipangu, bino nzu ni iyanjye, nari kumureba. Wamubwira, ukamubwira niba hari, aza tukavugana. Biravuga, biravuga. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe ute? Aho. Amahoro. Amahoro ni amahoro. Ah, wabaye iki? Hakuri ihera. Mwiriwe, ndi hano. Komera cyane. Komera cyane. Uraho neza? Ah, umeze ute? Se neza. Amahoro. Gake gake n'iminsi, ibihe byabaye bibi. Wazize iki? Sha, muri ino minsi nawe n'ububazo bwinshi, ibibazo isi n'abaguzi. Ah, duherukana ejo bundi uri muzima, ntabwo nzi ukuntu byaje byagenze. Nakada amaze igihe kinini narahumye, nararangije, ubu ngubu ndeba gutya byarangije. Ah, hanyuma ndimo ndihuta, ntabwo ntinda. Ah, ku kibazo cyawe nta kindi kintu nabihinduraho. Ikintu nje nshaka ni amafaranga y'inzu yanjye. Ah, ejo bundi naraje nkababona, ndagaruka mutumaho umwana, nta kintu wamfashije. Iminsi 2 shaka amafaranga yanjye, bitari ibyo musohoke mu nzu yanjye muhereze abandi. Si byumvikana? Reba umwanda uri mu gipangu. Ariko rero ibyo Ibyo muranyizeye. Ibyo by'imyanda wabibaza umugore, kuko njyewe ntabwo mba nzi ngo, ntabwo nyireba ngo ndabona ngo n'ubu ngubu ni uko mbanje gukabakaba, ntabwo nari kumenya ngo uriye. Ah, hanyuma Kuvuga iby'imyanda wabibaza abagore, njye nta. Reka twe gutinda, hanyuma amafaranga y'inzu yanjye ndayabona ryari? Kwihangana, ngakubita inzu ibipfunsi. Kwihangana se urenze uko nihangana? Ndahungura inkingi ntamfashe byibuze nk'icyumweru ni abanyamakuru. Ntabwo byagomba. Iyi nzu niho nanjye nkura amafaranga y'abana ku ishuri, niho nkura amafaranga yo guhahira abantu, niyo bizinesi ngira, none wowe uraza ukayibona. Ngo burya iminsi burya iba mibi, urabizi ko mbere nakwishyuraga neza, ariko ubu ngubu ibintu byabaye bibi, urabona turi no mu nzara, kandi urabona nawe ni ikibazo cyo guhunga. Niba wanyihanganira iminsi basi igira 3. Hari ikintu nshaka kukubwira, twumvikane kuri iyi ngingo y'amafaranga y'inzu yanjye. Sinakugurije, si ideni, turumvikana, kandi ntabwo ari wowe wenyine ukeneye kuba muri iyi nzu, n'abandi baza bakayibamo. Ariko ikintu twumvikanye, ntabwo ujya nkunda kubangama, njye numva ngomba kubiriza piyano. Iminsi 3 muhaye, uyu munsi, uw'ejo n'uw'ejo bundi, ni amafaranga yanjye, siko bimeze? Oya rwose, ibyo bintu uvuga nibyo, nanjye inzara yanjye niko nabigenza, ariko rero nta kundi, njye nanjye ni ibibazo byambaye. Okay, ndimo ndihuta. Ejo bundi nzagaruka kuguha Nanjye mu amafaranga buhumyi yawe. mfite, nanjye mu buhumyi mfite, urabona nk'ubwo ubona ndi kureba ariko sinkubona n'ubu, sinzi ngo wambwire. Ariko ikintu cyo mwijeje cyo, mu minsi 3 mpaye, Nta ngiye kibazo. kugerageza nshakishe uburyo bwose, hasi hejuru, mbone amafaranga yawe. Okay, sawa, reka reka musezere. Urakoze, mubyeyi. Reka ngende. Reka Sawa. reka nanjye ninjire ubu, ndumva n'ikirere cy'imbere kibi, ntabwo nshaka kureba Mwite ku bari isuku, hanze. mwite ku isuku y'iki gipangu bambwiye. Ndabwira madamu akurikirane. Yego. Sawa sawa, murakoze. Aho murabeho, reka ngende, ariko mwite ku isuku y'iki gipangu. Mwiriwe neza. Watugendereye. Nabagendeye, naje kubareba, nje kubasura nsanga mudahari, ariko kino gipangu gifite umwanda. Umukozi nyine ni uko, ariko nta kundi. Nari ngiye hano ku irembo ndimo zembagiza umwana, ariko ndaza kumubwira abyiteho. Ibyo si byo byangenzaga cyane, usibye nabyo ko biri mu nshingano, mugiye mubyiteho. Hanyuma mwihangane, ninje kureba umutware wawe nzagize ikibazo cy'ubuhumyi, mwihangane. Umutware wanjye? Yagize ikibazo cy'ubuhumyi. Ko nagenze ndabona aka kanya ngiye kuzembagiza umwana ngo asinzire, ahise ahumye, ahumye. Bibaho. Akanya akize. Ntabwo bibaho, afite n'agakoni k'impumyi. Iyo ni imitwe shani. Nari nje kwishyuza amafaranga Mbabarira. yanjye Ngewe ubu nararambiwe. y'amezi 3. Ngewe maze no kurambirwa aho bigeze. Koko se ni agahumyi? Nta buhumyi mbonye aho. Ni agahumyi? Ahuma iki? Bampereza amafaranga yanjye. Nagire kuba yaguhetse. Sohoka umpereze amafaranga yanjye. Gira.